turabasuhuje tubifuriza komera turabasuhuje dukomeza abanyarwanda aho baherereye hose ku isi muri ibi bihe bidasanzwe aho twibuka nzira karengane zirenga miliyoni zazize genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda by'umwihariko turihanganisha imiryango yarotsukotse genocide yakorewe abatutsi mu bihe nk'ibi ntago biba byoroshye mu bihe nk'ibi mitima isubira muri icyo gihe bikagora benshi kubyakira ariko kandi nabo bashe kubyakira bakabyakira byabavunye turabakomeje rero kandi turabihanganishije muri ibi bihe ikaze mu kiganiro umurage kiganiro umurage uyu mugoroba turaganira ku ndangagaciro y'ubumuntu ndangagaciro bamwe bataye bikatugeza kuri genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda indangagaciro kandi abandi batoye bigatuma bahagarika ndetse bakabohora u Rwanda rwari mu bihe by'amage bakakuraho kandi bagahagarika ubwicanyi bwarimo gukorerwa abatutsi mu gihugu ntago ndi genyine mu kiganiro ndi kumwe n'abatumirwa bari buze kudufasha kuganira neza kuri indangagaciro y'ubumuntu turi kumwe na Maka akoze kutwakira turi kumwe kandi na Nizeyimana Innocent murakoze turi kumwe n'umubyeyi Uwera Beatrice murakoze cyane hari n'undi mutumirwa tubararikiye ndaza kumubereka tukaba tugiye kuganira muri uyu mwanya ku ndangagaciro y'ubumuntu mpereye kuri Nizeyimana we ni n'umushakashatsi acukumbura byinshi nagira ngo abanze atubwire kuri indangagaciro y'ubumuntu ubundi iyo bavuze ubumuntu wakumva akumvira ijambo akumva bavuga ngo ubumuntu ubundi ni iki murakoze reka mbanze nihanganishe abacitse ku icumu rya genocide yakorewe abatutsi muri 1994 ndihanganisha intwaza za genocide ndihanganisha urubyiruko abari abana batoya bagahangana n'ubuzima bakabasha kuba ari abagabo abandi ari abagore ndihanganisha abanyarwanda bose muri rusange iki gihe tuba turimo kiba kigoye genocide yagize ingaruka zikomeye cyane kubahigwaga muri kiriya gihe ariko noneho zirangizire zigera no ku gihugu muri rusange ubwo rero umwanya nk'uyu nguyu abari ugufata mu mugongo buri wese abari ari ukwihanganisha abantu bose cyane cyane abo byabayeho nibo burya ngo ijoro ribara wariraye urakoze rero indangagaciro y'ubumuntu iyo tuvuze ubumuntu twumva iki ubumuntu wenda reka tuvuge ko ari ijambo rije vuba ariko kera ubumuntu byavugaga ubupfura imfura rero ni umuntu nyamuntu ni umuntu ushobora kwishyira mu mwanya wawe yakubona uri mu kibazo agahita akikorera mu mutima we n'ubwenge bwe no mu bwonko bwe akavuga ngo ari nge kiriho ese buriya nabamerewe gute imfura rero hari abo tugenda duhura nabo hari nk'umubyeyi mu Ruhango yarokotse genocide arokokana n'umwana we umwe hanyuma abana be batanu n'umugabo barabica uwabishe arafungwa amaze gufungwa babana babiri nyina yarabataye ati ndacyari muto ntabwo nkwiriye gukomeza kwinarira abana babiri amaze kubata wa mubyeyi warokotse arabafasha arabarera ntago yabareze ngo abagaburire ibijumba n'ibishyimbo kuko wenda amahoro yari yabonetse agahinga bikera oya yarabareze mbishingira ko wa mwana w'umukobwa niwe wari imfura yaramufasha mushyira mu ishuri ariga hanyuma 2014 yararangije muri kaminuza y'u Rwanda 2015 amukoreshereza ubukwe ndetse anasaba inzego zitandukanye ngo nase abahari ne gushyingira umwana kandi sahari yaje mu uniforme y'abagororwa n'abacungagereza bamurinze ubukwe burarangira burangiye bamuha impano batifungurira aho ngaho rebo wisigira wowe usubire mu buroko uyu muntu rero ni imfura mu Rwanda rwo hambere yari imfura iyo umubajije uti ibintu wabishoboye gute arakubwira ati mu Rwanda u Rwanda rukiri u Rwanda rutarangirwa zwa nabera nta mwana wage mfubye
umwana yabaga ari uw'igihugu twabaga turerera igihugu naba bana rero naba igihugu naba Rwanda ntabwo ari nka bya bindi by'imigani yavutse mu gihe cy'abakoroni ngo inyana y'umugiranabi ntikwiriye kugama izuba umugiranabi ye kugama ariko inyana niba yihorere yugame kuko inyana yirarenganeje uzana kamera n'abana b'u Rwanda aravuga rero ati naho ngaho nakuye izo mbaraga nazikuye kuri gakondo yacu yo hambere abantu bakiri imfura imfura warapfaga ikakurerera niyo mwaba mufitanye ikibazo ariko uyu mwana nta kibazo mufitanye uyu azaba umwana w'u Rwanda ejo ibyo rero iyo tuvuze ubumuntu tukavuga ubupfura umuntu ufite iyo ndangagaciro ubundi kera yitwaga imfura ndetse kera yabaga ari yitwaga n'umututsi yabaga afite noblesse y'umutima atari noblesse y'inka atari noblesse yo gutunga byinshi uyu yitwaga n'umututsi wo bitaga Romière de Rwanda wa undi wazaga muri gacaca barimo kuburana agahita avuga ati simvumbira mivumbi kumuvumba ndavugisha ukuri dore wowe niwe wakoze amakosa dore nawe cyo kurubishoboye ukurura kumenye ubishoboye watanga imbabazi abo bantu nibo kuri ubu nibo tuvuga ngo bafite ubumuntu ariko kera mu Rwanda rwo hambere abo bantu twabitaga imfura ubwo nubupfura ubwo nubumuntu inosa yasobanuraga reka ngaruki kuri Bea mu bwana bwawe ubyiruka ubupfura n'ubu bumuntu nize imana avuga wabubonaga gute mu muryango waba ari umuryango wakomokagamo ndetse n'umuryango nyarwanda muri rusange urakoze cyane Marcel ubupfura uko nize imana uvuze ni bunini cyane burenze je ibyo nabonye ariko ntago nabura kugira icyo nsobanura kubyerekeye n'ubupfura je ku myaka yanjye uko nakuze mbibona ibintu byerekeranye no mu muryango kutavangura abana ukuyeho umuryango direct abantu bavukamo guturana abaturanyi aho umwana muraza gukina niba afite inyota yarazaga kanwa amazi niba umuntu afite ikibazo akaza akabwira undi ntibazaga byinshi nge nakuze nakuriye mu mujyi wa Kigali ariko nakuze mbona buri gihe ababyeyi bacu bari abakozi ba leta nge nibuka nka mama yahembwe hari nk'abantu abanaba azi neza ko bafite ikibazo yavaga guhaha akagupfunyikisha ibintu mu gakapu akavuga ati mujye gukina kwa kanaka umpere mama wabo ibintu nk'ibyo byari ubupfura nibuka ko hari nk'abantu bazaga kuvoma nk'iwacu ko twayitwaragize amahirwe yo kugira robine ibyo ndavuga mu muryango wacu mu nzu ndibuka ibintu ubupfura kujya kureba umuntu uyu n'uyu kumbuye n'urugwiro niki abantu batikunda cyane wabonaga hariho umutima wo gusaranganya urukundo gusaranganya ibyo ufite no kutibagirwa kugiriye neza ibintu nk'ibyo twebwe nibyo twakuriyemo iwacu mu muryango arakoze Uwera Beatrice Mark Gwamaka abanyarwanda nkuko ababanje bari bamaze kubivuga bafata ubumuntu nk'indangagaciro ikomoka ku bupfura ndetse bakanavuga ko ngo ubupfura n'umwambaro w'umutima ibyo rero umuntu akabitozwa abanyarwanda dufitemo igice kinini cyakuriye mu mahanga abana bakuriye mu mahanga aba bana bakuriye mu mahanga aba banyarwanda bakuze mu buzima bw'ubuhunzi indangagaciro bayikuraga hiyo bavumaga mu cyanyarwanda nkuko bivuze ubupfura ubumuntu ngendimo no kubyumva kari nk'urusobe bayavuze kari ikintu kigari ni bugari je numva ari urusobe rw'indangagaciro nyinshi ntaga ari indangagaciro imwe ese bakura bavumaga he amatorero yarahari ndibuka mbere yuko nza mu Rwanda nari nzi uko u Rwanda ari rwiza rwose numvaga niba harantu ngomba kujya ari ukujya mu Rwanda sinzi sinari nakahabonye ariko byaba ari kuhavuga kuharata kugira itorero kugira twari tuzi ko hari abanyarwanda nkanjye ibyaho tunabatutsi nabimenye ngeze mu Rwanda ako mbere yawo ntago nari mbizi so twagiraga amatorero yo duhuriramo twagiraga n'imisanzu ndibuka n'igiye genocide yarimo kuba abantu barimo kugenda bashaka ibintu bitandukanye abantu bagahurira mago
kubera impamvu runaka ubukwe bukaba bagasaba mu Kinyarwanda ku buryo wa muco ntiwigeze ucika ari naho abantu bavomaga kugira ngo nabwa bupfura bukomeze so nkuko ari wabivuze ni ibintu byigwa rwa rusobe bw'indangagaciro nyinshi zitandukanye zituma umuntu abimpfura bituma umuntu agira ubwo bumuntu so tukabyiga byaba ari ku banyarwanda bene wacu ariko no ku muryango mugari udukikije ari naho twakomezaga tuvoma ubwo bupfura then nyuma yaho tuza kuza no mu Rwanda bikomereza hahandi kugira ngo twubake u Rwanda turimo ubu ngubu nibaza ko ariho twakomezaga tuvoma kuko umuco ntago wigeze ucika nge hari ikintu gito nagira ngo mwongerereho ibyo avuze nibyo rwose ijana ku ijana ariko ahubwo nagira ngo nkubwire ko bwa burere butoza abana ubupfura n'ubumuntu bwakomereje mu banyarwanda bari barahunze igihugu kubo baragiye bwa burere bwacu gakondo barabujyana bari bwo bakomeza gutoza abana niyo uganira n'abantu kuko ngiye nkunda kubikoraho ubushakashatsi niyo uganira n'abantu bari barahunze arakubwira ati wabaguzi ko mu nkambi kwa kanaka nta kintu babonye cyo kugaburira abantu wowe ukaba hagize cyubona ukagenda bagateka mwamara guteka mubona bihiye mukagenda mukajya gusura wa muryango utagize cyubona mukabwira ngo mugende mujye gukinana bakanyana barabashaka urwo n'urugero rw'umwana ntanze noneho umwe mugasigara muganira nk'ababyeyi ariko abana bakagenda bakajya gusangira umubyeyi yarakomeze arerera umubyeyi mugenzi we twebwe mu gihe mu Rwanda warebaga umwana mugenzi wawe ukamwita cyacyana cyo kwa kanaka umubyeyi yabona umwana wo kwa kanaka kosha ngo ni byabe n'ibyiryongeye nuko byabaye bo barakomeje bakajya babwira abana babo umwana ukoze nabi ngo wa mwana ibyo si iby'i Rwanda umubyeyi arerera akomeza kurerera umubyeyi mugenzi umwana ukoze ikosa undi mubyeyi akamucyaha u Rwanda rero nubwo twavuga ngo baruvuyemo ariko bararugendanye barugendanye ku mutima u Rwanda abana bavukiye bakarubakumbuza ni naho havuye imbaraga zo kurubohora kubera ko bari abana bababwira ngo ibyo si iby'i Rwanda buri munsi bakabwira ku Rwanda rutemba amata n'ubuki hari umubyeyi wambwiye ngo cyagihe abana basinzire bamaze gushyirwayo yarazaga akajya mu akabasanga aho baryamye waba wibeshye waryamye ureba Sudani niba mwarahungiye mu majyaruguru cyangwa niba waryamye ureba murangura mwarahungiye mu Burundi akagukangura akabwira ati ko baryamye waruteye umugongo ubu u Rwanda uzarutaha ibyo rero byose uburyo babanaga mu nkambi barabizi ko basangiye dukeya duhari basangiye urukundo basangiye ibyago by'ubuhunzi ibi bintu byatumaga buri wese abone undi nk'umuvandimwe we mu gihe twebwe hano mu Rwanda mwarimo arimo kuduhagurutsa ngo uri umututse uri umuhutu iki cyana cyo kwa kanaka ntubona cyasokuru ukuntu kigenda giheso umugongo nje mu ishuri byabayeho ndabyibuka mwarimo bitubwira ibyo rero byatwamburaga ubumuntu mu gihe mubari mubahunze bagiye hanze ubumuntu bwo bwakomezaga bwiyubaka kuko nk'ibyo Bea yararimo avuga natwe twarabibonaga ariko uko iminsi yagendaga ishira byagendaga bishira mu bantu uwa mwana wari inshuti yawe kwa kanaka ugatangira kumubona icyana cyo kwa kanaka bitewe naho byari bigeze genocide irimo gutegurwa nge ndumva ari icyo ngicyo nagira ngo nongereho murakoze none se inosa reka nubundi nkubaze mu bushakashatsi mukora musanga ari iki cyatumye aba banyarwanda baciriwe ishyanga gitutsi ariko bo bagerewe bakarera kinyarwanda bari basobanukiwe n'ukuri twebwe twagize ubuyobozi budasobanukiwe n'ukuri twagize ubuyobozi umuzungu amaje kugenda asize umuzungura wakomeje kwigisha amacakubiri kandi natwe tuyagenderaho ariko abahunze bagiye bageze bamaze kugera hanze basesenguye amateka y'igihugu basanga abanyarwanda turi bamwe basanga nta mpamvu yo kwigisha abana ko ari abatutsi cyangwa ko ari abahutu uko ariko yabigusobanura avuga ati njye nabimenye ngeze mu Rwanda ubwo rero kubigisha bwa bumwe bwari busanzwe buriho mbere y'uko umukoroni aza akatuzanira amabuku amaranga muntu bamwe naba ngaba abandi naba ibyo bintu babigishiraga ibyo bakoraga byari bishingiye ku mateka y'ukuri y'igihugu twebwe noneho dutangira guhabwa uburere bushingiye ku mateka mabi atari yo y'igihugu iyo ukurikiye mu gitabo nandi mosobe ejo bundi baravuga ngo gutangira kwigisha mu mashuri y'u Rwanda kw'abatutsi bavuye muri Ethiopia kaho tubavuye muri Chad byatangiye kwigishwa nyuma y'intambara kabiri y'isi yose mu mashuri yisumbuye
noneho muri Repubulika ya kabiri nibwo byatangiye no kwinjizwa mu mashuri abanza mu gitabo cyari cyanditseho uburere mboneragihugu ubumenyi bw'isi n'amateka gitabo cyitwaga ikibidukikije nge nacyandukuraga muna note nzishyira ku kibaho mwarimu yabimpaye ngo mbyandukure mbiha abana bagenze banye twatangiraga kubyiga mu mwaka wa gatandatu abwo abizi wa karindwi n'uwabunari nabyo byarakomezaga ubwo rero aya mateka mabi abakoroni batuzaniye niyo yatuma niyo yatangiye kugenga cyangwa kuba nk'urutirigongo rw'uburezi bw'igihugu abana batangira kumva ko nimba babigisha ko bamwe ari aba badakomoka bakomoka ahangaha bafite inkomoko aha ari bo bene igihugu ari rubandanya mwinshi ibi birimo kwica ubumuntu bw'abana birimo kwica ubumuntu bw'abaturage b'igihugu mu gihe abari hanze bo baberekaga yuko ari bamwe kuva kera iyo abantu rero bamaze kumva ko ari bamwe kugira ubumuntu kugirana impuhwe kugirana imbabazi ni naho byaturukaga kumva ngo umwana wa kanaka arayatariye kandi abangaba ni bo mizero yacu y'ejo hazaza ukemera ukabura ariko umwana wo kwa kanaka karya wabona rimwe ikoso uti byo sibye Rwanda wa mwana urwanda bakarwumva buri munsi mu matwi yawe aho rero niho hagomba kuboneka imbaraga zagomba kubohora Rwanda arakoze nize imana ku komeza kudusobanurira ikiganiro umurage cy'uyu munsi aho turimo kuganira ku ndangagaciro y'ubumuntu umurage ukomeye dukomora ku bakurambere bacu indangagaciro ikomeye kuko irasenyuka bikageza abantu habi nkuko twabibonye uwera yakomeje abigarukaho cyane izeye imana avuga ati abana mu bwana bwabo bakura bakabyigishwa mu gihe mwari ku mashuri abanza mukira abana batoya mutaramenya iby'ubuhutu n'ubututsi wabonaga abana hari ukwishishanya mu mibanire yabo sinibuka igihe tutamenye ubutu n'ubututsi kuko jyewe igihe nakuriye twakuze tubizi ko ahubwo aho wabimenyeraga wamenye ubwenge niho watangiye bavugaga ubutu n'ubututsi wenda ntumenye nibyo ari byo ariko umuntu amaze kumenya ubwenge amaze kubona ko bamaze gutwigisha ko batutsi nyine atari abantu nk'abandi baranabahagurutsaga basanga uri umututsi bagenzi wawe nyine bagatangira kwibaza bati se wabivuyemo kwibyo bintu ari nabibi nawe ugataha ubabaye ukabwira iwanyu uti se ibi bintu mwahisemo mwabiri se tugahinduka abandi bantu aho kugira ngo duhinduke abatutsi ko abatutsi ari babi abatutsi iyo bavuye baje bagatwara igihugu cy'abantu batwicaga n'ibintu bibi cyane sinzi ko byaba bitanabaye parayeri bakavuga bati mu bwami abantu batungwaga n'inkoni yo gukubita abatutsi bakubita abahutu nuko byari bimeze niko kazi k'ibwami ati umugabe kazi yashakaga guhaguruka yafataga inkota akajomba abana agahagurukiraho ibintu umwana ubyumvise adashobora kumva ko umututsi ari umuntu twakuze tuzi ko abatutsi ari babi kandi aho tumenye ubwenge bwo kubaza iwacu dusanga ntibinashobora no guhinduka wenda tuve mu bututsi tujye mu kindi kintu mbega twakuze twumva ko turi kondaniye kuba abatutsi umwana agira hakibagirwa ariko icyo kintu cyari gifasha ubuzima bwacu butari ubunyarwanda arakoze cyane reka ngaruke kuri Mark muri mu byiru mukuriye mu mahanga barimo barabigisha u Rwanda barimo barabwira ibibazo mwabahataga cyangwa mwababazaga barabakundisha u Rwanda mutazi barabakundisha u Rwanda mutabona byaraboroheraga kubyumva urabona ibintu byose byigwa cyane cyane abantu barimo kubikora andi baza ko bari mu Rwanda bigaga urwango ko nubundi nababigishaga babikoraga abari mu mahanga bakundaga u Rwanda kubera ko nabo bonka bakunda u Rwanda so ntago byari ibintu bigoye kuko harimo aho bigishaga kubyina nkanjye nari nzi iriya ndirimbo ngo ishyamba rikwiki shaka kuba ntari nzi ikinyarwanda neza ariko indirimbo nari nyizi guhamiriza abantu barahamirizaga byonyine kugufata bakagushyira muri environment ituma ushaka kwiga ibintu bishyashya unda akaguhiga mukabyina uyu nguyu arimo gucumugara neza uyu ntago arimo gucumugara neza barimo kuvuga n'urundi rurimi iyo abandi bantu baje bubwabo bakaganira nawe bituma utangira gutekereza ati ibintu byiza ariko ikiruta byose niyo umuntu akunda ikintu agatangira kukirata buriya
nuhura n'umuntu ukunda umuntu agatangira kumurata nawe umva ushaka kumukunda. So bo kuko bakundaga u Rwanda rubarimo byaratworoheye kujya natwe dukunda u Rwanda kuko ntago bavugaga ibintu barimo kubyihata nuko nshaka kubivuga bavugaga ibintu bibarimo bakunze tugahurira hamwe tugasangira mukamwabyinnye mukamwagiye gusura kwa runaka rimwe na rimwe mukajyana kure gusura abantu bakure ugasanga ibyo ngibyo bituma ushaka no kuburi kumwe na babantu kuko hari ikintu muhuriyeho ariko akaba nibintu muriye mwasangiye mwabyinnye mwaganiriye baganiriye u Rwanda hari umusaza witwaga Mbungo yari afite undi musaza ntibuka izina rye ako aruzi kuririmba akaririmba amahamba byonyine iryo jwi bigatuma ushaka kubyumva kuko hari ahantu sinzi niba muri abanyamuziki ariko hari keys ziri minor keys zituma utekereza ibintu iyo batangiye kuziririmba so nkanjye ibyo narabikundaga cyane kuko yararirimbaga ibyo aririmba simbizi ariko no kuvuga inkuru inkuru z'abami z'ukuntu ibintu byagiye bigenda aho bagiye gutera bimwe mu bihugu by'ibituranye twari duturanye ayo mateka iyo bagenda bayakuganiriza ukumva ubutwari ukumva urukundo none bikavugwa n'abantu babikunda babikubwira wowe sinibaza ko bana bivuga kuko bashaka kubikwigisha gusa hoya bavuga ko ari urukundo rwasendereye bagashaka kubikubwira rero nawe ugasanga wagiye muri rwa rukundo so ibintu byinshi nabazaga ntago nabazaga ku Rwanda ahubwo nabazaga kubatuka abanyarwanda ese kuki u Rwanda ari rwiza gutya bakaba dutuka gutya icyo nicyo cyari ikibazo kibazo ntago byari u Rwanda ikibazo cyari kuki barimo kudutuka gutya ese ututunyarwanda ese ibi nibi ariko ikibazo ntago byari u Rwanda kuko rwo rwari rwiza pe numvaga nshaka kurujyamo n'umunsi batubwiye ngo tuzajya mu Rwanda ejo nshaka kuba narabyutse sinza amasaha ko nari mutoya ariko nabyutse butaracya nibaza impamvu abandi batarabyuka kuko twari twatangiye kubona abantu bataha bafite inka bakazishorera nyinshi bakavuga ati abana abanyarwanda batashye so nanjye ngiye gutaha twabyutse mu rukerera rwose nje nshaka kuba narabyutse butaracya njya kubaza nibaza impamvu abandi bose batarabyuka baravuga ati baburyamye haracyari nijoro turasa kubyuka tugende mu gitondo aya mashushi yo kuruta nizeyima deka noneho tujye mu mbwirwa ruhame zikomeye zashukanyaguje burundu ubumuntu bikageza kuri genocide yakorewe abatutsi imbwirwa ruhame ziremereye cyane nkuko Uwera yabivugaga imbwirwa ruhame noneho zaje zitandukanya umunyarwanda umuhutu kwe umututsi kwe bikageza no ku bwicanyi bw'indengakamere nka genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda ni nyinshi ariko reka wenda duhere ku bitabo byanditswe ubwabyo umugabo witwa John Hanning Speke niwe wavuze ngo ari kwa Rumanyika bari mu gihe cy'umuhigo masaha ni mugoroba ngo abone imisozi miremire ikabakaba ibicu ubwo ni ibirunga yarebaga ngo baza Rumanyika ngo hariya naho ni mu wawe Rumanyika yari naho ni mu Rwanda ni mu gihugu cyawe Rumanyika ni umwami w'ikaragwe ngo arangira ngo hariya ngo hari uduhugu twinshi ngo harimo akitwa Rwanda harimo akitwa Rundi nakitwa Kicaka bwa yamubwiraga igisaka u Rwanda n'ubwo Rumanyika we yabivugaga neza ariko we nuko we yabashije kubyandika aramubwira ngo kandi abantu bahatuye ni abantu barebare bafite bakunda kwitwaza inkoni ngo bakunda n'ubworozi cyane araba ngo nahise nkora ngo je fonde une théorie qui me personnelle nahise nshyira ihamme ryanjye nihimbiye ry'inzira ishobora kuba yarabazanye ibakura muri Ethiopia nkuko numvisha arimo kumbwira basa nabo mu misozi ya Bisiniya uwo muntu wa mbere rero yabyanditse mu 1873 abanditsi bose bazaza bandika kora no mateka y'u Rwanda bahise baterura théorie personnelle ya John Hanning Speke nuko atangira nabagerageza kugira ibyo bongeraho nabavuga ngo ubwo none abahutu baturutse muri Chad nkaba Roger Hermansi baturuka muri Chad baraza bagera Rubabemba bahinguka mu Rwanda mu kinyarwanda cyangwa cy'8 akavuga ngo abatutsi baturutse bose batangiye guterura ya teoriya mugabo
naye mateka yaha abanyarwanda baturutse atangira kwigishwa mu mashuri izimbwirwa ruhame rera abayobozi bazatangira kuvuga bazatangira kuzivuga bagendera kuri ari amateka y'abari abantu batangiye kwandika ku Rwanda imbwirwa ruhame ikomeye ya mbere atangiye kujya hanze ni y'amategeko 10 y'abahutu yasohotse ku itariki 23 z'ukwezi kwa 9 muri 59 ubwo gitera yavuga ngo bavandimwe mwese muteraniye hano ngo kuyavuga ntabwo ariko kuyamara ngo ni muhase muhashye ndarusuma haravuga ndarusuma abandi nyarusuma niko twariteruye ariko ngo umubano w'umuhutu n'umututsi ni igisebe cy'umufunze ku kaguru n'umusonga mu rubavu n'umusundwe ku mubiri ngo dura amategeko 10 y'umuhutu wese ushaka kwitarura ingoyi ya mwene gatutsi guhera ubu ngubu emera kandi wizera ubushobozi bwawe wowe ubwawe ntukizera umututsi yuje ubwangwe hanyuma ngo ntuzasambane n'umututsi kazi kirazira ngo kubarongora ntibibujijwe kuberako abaparime hutu bese bakiragiye bo muri za 59 bari bafite abagore b'abatutsi kazi uruhere no kuri Kayibanda hari nabo Kayibanda yigeze kujya mu kwitare cy'umunani z'ukwezi kwa gatatu muri 64 yagiye mu munsi w'abagore ahageze abonye n'umugore warimo kuvuga gutinyuka kuvuga umututsi kazi biramugora avuga ngo abi ndyarya ntabwo babarusha ubwenge ashaka kuvuga abatutsi kazi ntabwo babarusha ubwenge ahubwo barusha imico myinshi itari myiza asoza ijambo rye yavugaga ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa 7 muri 63 ubwo Rwanda rwizihizaga isabukuru y'umwaka umwe rwigenga ni ijambo nkunda kugarukaho cyane kuko wakwibaza ngo ese iyi diskuru cyangwa iri jambo ryari rikwiriye umukuru w'igihugu uyoboye igihugu kirimo abanyarwanda bose ngo ndarangiza iri jambo ryanjye mbwira igice kimwe cy'abanyarwanda bitwa abatutsi izina umututsi ntibivuze ubutegetsi no gutungwa n'imitsi y'abandi handitsemo icyanditse mu moko yose mwoye gukomeza kurema agatsiko kubwibeshye n'uburyarya n'ubwirasi bidafite aho bishingiye ubuvandimwe n'agahutu mwahoze muhakana twiyemeje kuzabubemeza iri jambo umubyeyi uryumvise ibyo ari bubwigisha umwana we cyangwa ibyo ari bubwire ni ikibazo muri 72 hasohotse igitabo cyiswe ngo ingingo z'ingenzi z'amateka y'u Rwanda cyasohowe n'ibiro bya president ntabwo ijambo rye ibintu byari byanditsemo ni byinshi by'amacakubiri ariko hari agace kavuga ngo umututsi yari yarakwirakwije ko umuhutu nta bwenge agira ngo ahanyuze ngo bakamukwenda ngo dore icyo gihutu ngo dore ibyo bizuru bimeze nk'imivuba ngo dore ibyo biguru izo mfundiko zimeze nk'ubuhiri ngo ku mututsi ngo inka yarutwaga ku mututsi inka yarutaga umuhutu ngo baramunenaga ngo bakamwambura utwe igihe bashakiye ngo bakamugira ayifunda igira ibivuzo ibi bintu urumva abari mu nkambi barimo guhabwa uburere bw'abanyarwanda umunyarwanda bwuzuye gukundishwa u Rwanda twebwe abana mu mashuri mu miryango aho dutaha nibyo ngibyo uhagira ku ijambo Mugesera yavuze ngo muzi yuko hari inyenzi ngo zohereje abana bazo ku Rwanda ngo abo bantu ngo mukwiye kubatsemba ngo mukabamaraho ngo nibyo nari ndimo mbwira umututsi ejo bundi ngo Kigali ngo anyiraseho ngo ndabwira ngo ariko ngo nta nkuru y'abafarasha uzi ngo arambwira ngo nta ndore nguru umuswa ngo nta byuzi koko ngo nagira ngo nkubwire ko iwanyu ari muri Ethiopia tuzabanyuza muri Nyabarongo mukagerayo bwangu iyi nzira ya Nyabarongo rero iyo urebye uko ubwicanyi bwagiye buba mu Rwanda ntabwo ari ubwa mbere yari ikoreshejwe kuko muri 63 abantu ku gikongoro bafataga abatutsi bakabajugunya muri Rukara na Mbirurume ubwo habaga buriya bwicanyi bwatangiye kuri Noheli y'amaraso noneho nkeramugaba mu buhamya mfite nahawe n'umusaza witwa Rutayisire akubwira yuko ngo batanze mikoro umuturage akayinyura ku gasozi avuga ngo murye inka z'abatutsi murye amabugumba n'ibimasa ariko inyana muzihorere ngo bakazijyana kuzizirika kuri komine ubashije kwica 12 rero baravuga ngo nagende ahitemo inka yifuze inyana yifuze agende ajye kuyorora barongera bakavuga ngo mwice abatutsi mubamare ngo abana n'abakecuru n'abasaza mujye kubajugunya muri Rukarara na Mbirurume hariya hepfo hari umwana ngo witwaga Ngenzi yarafite imyaka 9 bagiye kumutamo Rukarara rayambuka arayogagera hakurya induru zivuga bageze abo hakurya barongera mutama arongera aragaruka aromoka hakurya ngo nkera mugaba yaravuze ngo nta zitegeko akagara ntihazagira ukica ngo kazajya kandagirira ingurube ngo biragaragara ko ari agasportif ingurube zange zitagasiga
Kayibanda rero mu gusobanura cyateye ntarava kuri ubwo bwicanye. Iyo mirambo yarazaga yagera hariya ku cyome ikitsindagira ku kiraro cyari cyegeranye n'amazi cyane. Iritsindagira amazi aratemba abura inzira rambuka hakurya no hakuno bashyiraho abakozi bo kujya kuyisunikisha ibisongo abandi birombe kiri hano hindi cyangwa ngo bayivanaho bajya kuyishingura muri ibyo bice bya hafaho ibyo byose byabagari zangaruka za ya magambo za ya madiskuru kandi turimo kureba ikintu kitwa ubumuntu aya magambo yakuragamo abantu ubumuntu tumaze kugera no mu mashuri ubwo navugaga ibyavugaga n'abayobozi ndetse n'ibyandikwaga mu mwaka wa gatandatu twatangiye kwigishwa kw'abatutsi baturutse hariya ariko mbere yaho guhera mu wa gatatu twe batangira kuduhagurutsa abatutsi muhaguruka abahutu muhaguruka ngira ngeze guhaguruka aho mwarimo adashaka kobera ko yaranze kwa butorano uruyuru ne urumuhutu wo kwa butorano turabaze undi mwana umushuti wanje w'umukobwa twiganaga ahagurutse ati wowe umuraba tutsi bika kwa kanjogera uzarebe sokuru ukuntu agenda ahese umugongo siyo mpamvu babita barunanara aricyo mwishuri ubwejo nimba bapfunyitsa gasuru kwa kunda abana bapfunyikaga ntabwo yashobora gusoya yarazaga ati mwasomere ngo ntabwo tujya dusagira n'abatutsi bwabo umuntu twari dufite burimo kugenda bwangirika ku ruhande rumwe uburere twahabwaga ku ruhande rumwe bugashyigikirwa na zira diskuru z'abayobozi iyo urebye rero n'amaradiyo noneho na politiki yari ihari radiyo y'igihugu ikavuga ngo inyenzi inkotanyi iyo radiyo y'igihugu yirwa iririmba ijambo inyenzi ikarisubiramo ejo cyangwa ejo bundi umuturage mugenzi wawe mugahura ngo ariko inyenzi mwabaye mute uyu muntu ntabwo yubukibonamo ubumuntu bwaba umuntu buba bwarangiye kandi nawe ubwawe buba bwashize kuko ejo iyo habaye impamvu ituma babahagurutsa ngo mwice inyenzi wowe uba wumva wararangije gupfa uba wumva ugiye kwica iriya nyenzi nyine ntabwo ubukibonamo nk'uri ya muntu noneho wowe warangije gupfa mu mutwe kuri ya muntu atari umuntu uri mu mugire nabi bwaba umuntu bwawe bwagushizemo nawe kandi arumva nta burenganzira bwo kuba hagifite niyo mpamvu benshi bahitagamo ngo basi aho kugira ngo nteme cyangwa nkubite iki gihiri waretse nkaguha amafaranga ukandasa cyangwa ugashaka umuntu akandasa ibyo rero byagize uruhare rukomeye cyane mu itegurwa n'ishyirwa mu bikorwa bya jenoside uhereye kera umukorona cyinjira mu Rwanda gitangira kuturemera amateka akanayandika yarangiza akigishwa abanyarwanda ariko nk'uko twabibonye babashije abagize ibyago byo kwirukanwa mu gihugu bageze hanze bagaruka kuri bwa burere bwa original ni naho havaga imbaraga ngo babiri barapfa ariko batatu bakomeze kuko babaga bazi icyo barwanira arakoze inosa ku tuma tumenya aya mateka ndetse abakiri bato bakwiye kumenya byimbitse kugira ngo tumenye imvo n'imvano tumenye genocide yakorewe abatutsi ko itaguye nk'imvura mu kwezi kwa kane gusa ahubwo ari uruhererekane rw'urwango rwabibwe igihe kinini reka ngaruke kuri Beya ubu muntu turimo tuvuga muri genocide noneho nyirizina urimo ubona ibintu birenze ubwenge bw'umwana ku myaka wari ufite urimo ubona ababyeyi abavandimwe bicwa umvaga ubu muntu bwagaruka bigashoboka hari icyizere wari ugifite muri genocide nta bumuntu bwari buhari nta nubwo nigeze ntekereza ko ubu muntu bwagaruka kuko muri buke nari nabonye nabo mwari musanzwe muzi ko mubanye neza muraturanye murakorana se murigana ubu muntu bwari bwarangiye pe noneho hagati na hagati ntabwo abantu bishwe n'abantu bakure ukabona ahubwo ahuzwi niho cyane cyane baguhiga kuko umuntu yahungaga agira ngo agende aho batamuzi iyo wageraga aho bakuzi warapfaga nta bumuntu na buke nigeze ntekereza ko bushobora kugaruka muri genocide ariko mu kinyarwanda baravuga ngo ntabapfira gushira nubwo abantu bahigwaga nubwo ibintu byari bimeze bityo kugira ngo hagire n'urokoka habayeho abantu bake cyane bafite ubumuntu ugasanga umuntu araguhisha ari nk'umugabo ariko afite umugore w'interahamwe yamaze abantu akavuga ati wihisha hanaha ntuze kugaragara umugore wanjye atakubona cyangwa niba ari umusaza ufite abana bica abantu b'abajenosideri bakavuga ati ndaguhisha mu gikoni umunsi uyu munsi ariko ejo kubera ko hari abahungu bazaharara
uzarutekereza handi abantu wahungira nta umuntu bwari buhari pe natwe uko twakuze nubwo twakuraga ababyeyi bacu bagenda bagerageza kutwereka ineza ariko ibyo bari barahuye nabyo muri ya myaka Nizeyimana yavugaga ya za 60 byatumaga babona bye bimeze nk'ibyagarutse ugasanga mbere gato ya genocide ntabwo kujya kwigahana ha umwe arimo akakomera nabi ku mpamvu z'ubututsi cyangwa cyane cyane z'ubututsi wabivuga mu rugo wenda bakagerageza kugushakira handi wakwigahana n'abavuye mu mashuri kuko hari abantu bananizwaga pe ariko ubumuntu mu gihe cya genocide nko kubimbajije bwari mu kigero gito cyane umuntu atabasha no kugira no kugereranya kuko natwe ubwacu twari twaramaze kwiyemeza gupfa wumvaga ugomba gupfa niyo mpamvu nta muntu nigeze mbona nawe abantu baraswa cyane bapfa bicwa sinigeze mbona umuntu wagezweho n'umuhoro cyangwa n'isasu arwana naryo mu bantu nk'ibihumbi bingahe nabonye yararyama hari ukaryama kandi ari umuntu muto umushobora no kurwana ariko mu mutwe byabaga byagiye umuntu natwe twari twarabutaye twumva ko ntago turi abantu ikiganiro ni umurage uyu munsi turimo turaganira ku ndangagaciro y'ubumuntu turaganira kubura kwabyo aho byagejeje u Rwanda hari umuhanzi Mukankusi Grace na nabwiye ko hari undi mutumirwa turimo mu kiganiro mbahishiye afite indirimbo nkunda cyane yitwa mfite ibanga uyumvamo ubumuntu bwinshi ku babyeyi bari barimo kwicwa muri genocide yakorewe abatutsi ariko ugasanga barimo barasiga baraza abana ikintu cy'ubumuntu buremereye reka Grace tumwakire maze aturirimbireho kuri iyo ndirimbo mfite ibanga indirimbo mpamo noneho turaza kugaruka tuganira dukomeza tuganira kuri ino ndangagaciro y'ubumuntu murakoze indirimbo koko yitwa mfite ibanga ni indirimbo ikubiyemo ubuhamya bw'uburyo mama yishwe ndetse n'ijambo rya nyuma yavuze rero nabishyize mu ndirimbo kugira ngo iryo banga ndisangize n'abanyarwanda bose ndetse n'isi muri rusange kandi ngaragaze amateka mabi yaranze igihugu cyacu ashaririye ariko nyuma ngenda nkora n'izindi ndirimbo zigaragaza umucyo n'urumuri aho tugeze reka rero mbaririmbira iyo ndirimbo fitibanga nahawe n'uwambyaye fitibanga nahawe n'uwampetse fitibanga benshi batazi itariki zari 13 ukwezi mata kwaramaraso hari ku isaha ya 5 umuhoro uvuza ubuhuha nibwo nabonye byinshi birenze ubwenge bwanjye ni nabwo nabikijwe iryo banga reka mbabwire iryo nabonye nari kumwe n'uwambyaye nibwo batangiraga kwica bamuca amaguru n'amaboko ahita ndyama ku bibero yarafite inyota ati mwana wanjye shakisha urebe ko mbonera amazi ariko ntaho nari kuyakura ubwo nta kindi nakoze nahise mudahira ikiziba nawambera imfura aremera arakigotomera yarafite agahinda ananirwa kuvuga ikiniga cyamufashe ariko aremera nsigira iryo banga fite ibanga
fite ibanga nawe n'uwambyaye, fite ibanga nawe n'uwampetse, fite ibanga benshi batazi. Uwambyaye yambikije ibanga, ati mwana wanjye ndagukunda, nugira amahirwe yo gusigara, ibimbonye ntibizakurange, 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 kuko ibinge binubu nyamaswa, naho nari nabona ishyano nk'iri. Ntiyambwiye ibyo gusa, ahubwo yambwiye n'ibindi, ati mwana wanjye urabe intwari, ubupfura bukuranga iteka, urajya ushishoza kandi wanga umugayo, ikivisize ni wowe wo kucyusa, nguhaye umugisha wa kibyeyi. Icyambabaje kuruta ibindi, nuko yahise atangira iruhuko, ariko nubwo yagiye, yagiye ajyanye agahinda, impore mubyeyi, impore uwambyaye, natwe tuzagusangayo, kuko aho ni iwabo wa twese. Fite ibanga, fite ibanga, fite ibanga nahawe n'uwambyaye, fite ibanga nahawe n'uwampetse, fite ibanga benshi batazi. Arakoze Grace, kandi turamukomeje muri aka kanya, akomere kandi adadire. Gucika ku icumu ni icyemezo ntakuka kugomba kubaho kandi ukabaho neza. Iyi ndirimbo Mfite Ibanga ya Grace yumvikanamo amagambo aremereye cyane y'umubyeyi umubwira ngo nurokoka, ibi ngibi ntibizakurange, uzaba intwari, uzaba imfura, uzagira ubumuntu. Ni ubuhamya dusanga mu bana benshi cyangwa se mu bantu benshi bacitse ku icumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi, aho usanga ababyeyi ikintu bababwiraga bwa nyuma ntabwo cyarimo kuzihorera, ntabwo wumvaga nabwo barimo gupfa bajyanye ubwo bumuntu. Nizeye Imana, ibi bintu turimo tugana no ku musozo w'iki kiganiro birimo ubuhe butumwa, birimo iyihe nyigisho nibura abantu bazanagenderaho, niba umuntu apfa ariko agasiga araga ubumuntu, nyamara abarimo kumwica bo batamwifurizaga ko yabaho cyangwa se bo bari batakaje ubumuntu? Ni ikintu gikomeye. Ni ikintu gikomeye. Abantu bose muganira bagiye barokoka bari kumwe n'abo bashizemo umwuka, mbere yo gushyiramo umwuka nta n'umuntu n'umwe wigeze amubwira ngo mwana wanjye uzihorere. Hari undi mugenzi we nawe witwa Grace warokoye umwana, ari umwana w'imyaka icumi arokora umwana w'imyaka ibiri, ariko ajya gutandukana, ajya gutoragura uwo mwana yamukuye kuri nyina, ni kwa kundi Imana ivuga ngo ntabwo nagutwara utarabona ugutwarira umwana. Ibyasaga nk'ibyarangiye, ariko aramubwira ngo mbabarira ntwarire uyu mwana kandi Imana izabafasha muzabaho. Ni ikimenyetso rero cy'uko n'iyo umuntu agiye gupfa abarimo kureba aho agiye kujya babonaga ko barimo kujya heza. Nubwo barimo kwicwa urupfu rubi, barimo kugenda babona ko bagiye kujya heza, kandi mu ndoto zabo no mu nyereko zabo mbere y'uko bashiramo umwuka babonaga ko ibirimo kuba bitazahoraho. Babonaga yuko byanga byakunda u Rwanda ruzaba rwiza. Biranashimishije rero kubona uyu murage ababyeyi bagiye batanze, aba batuvuyemo bagiye basigiye
ababakomokaho ababashije kurokoka birashimishije kuba uyu murage barawukurikije ntabwo bigeze bihorera noneho tugira ubuyobozi budasanzwe bwaje bukavuga ngo kirazira ntihagire uwihorera hahora hazahora ubutabera n'Imana n'umurage inkotanyi zazanye ariko nkeka ko nanone zivoma mu mateka aba bantu bahungiye hanze amateka barayacengeye Ruganzu Ndori nawe ava ikaragwe yaraje asanga urwanda rwarabaye ubusa abavandimwe bose barabishe nyina umubyara nta muntu numwe asigaranye kuri ubutaka bw'u Rwanda ariko nyirasenge nyabunyana amuha umugisha bakibyeyi bwa nyuma amubwira ngo ngaho genda uganzura u Rwanda yaramubwiye ngo mwana wanjye ndabizi ujyanye agahinda ndabizi ugiye guhera kuri zero ndabizi ugiye gusanga abanzi mu gihugu bagambaniye so bakagambanira umuryango ariko uzirinde guhora kubera ko uwishe ababiri nawe wamaze abeza urero n'umurage inkotanyi zazanye zibuzana mu Rwanda zibuzana zirinze guhora ariko noneho nabatashye umurage basigiraga babo mbere yuko batandukana ni ukuvuga ngo ntuzihorere ni ikimenyetso kitwereka yuko bagiye aheza ni ikimenyetso kitwereka yuko babonaga aho barimo kujya kw'Imana irimo kubahamagara nta yandi mahita mahari ariko ni ikimenyetso kitwereka yuko bari bafite barebaga mu ntumbero zabo mu nyereko uko berekwaga u Rwanda ruzaba mu gihe kizaza babonaga ari u Rwanda bagiye bafite icyizere cy'uko abo bazarokoka bazaba mu Rwanda rwiza ni ibintu byo gushima Imana ko inzozi bagiye bafite zarasohoye yarakoze cyane tugana ku musozo Mark Gwamaka ubu bumuntu bwatakaye igihe kinini ubumuntu bwabuze mu banyarwanda bakica abavandimwe babo tanga nk'impanuro cyane cyane kubakiri bato kugira ngo nitubugarura twumve ko tugarura ikintu twari twaratakaje kandi twumve n'agaciro kabwo wenda nubakiye kubyo no seniyeri yavuze nibaza ko ababyeyi batashatse ko abana babo nabo zabura ubumuntu kuko iyo watangiye gukora amaraso wiyambura ubumuntu ugatangira kuba imbata ya cyacya wakoze so barebye imbere baravuga ati aho kugira ngo ubwiyambure nibura wo wabugumana kuko nibura u Rwanda twabonaho turwubakira ese ku bato niki uyu munsi twakora icya mbere cyabanje no kutugora abantu benshi bavuye hanze n'amagambo yavugaga mu Rwanda urugero nakwica ni ijambo rikomeye ariko twari twarafashe nk'ari ijambo ryoroshye kandi amagambo ararema so kimwe mpanura urubyiruko na amagambo yacu ese tuyakoresha dute ayo magambo ese arubaka twagiye tubibona yuko abari barasigaye hano bagerageje kwambura abantu b'umuntu kandi byakoreshwaga n'amagambo bigakoreshwa kenshi bishoboka ku buryo nabo ubwabo abantu bagiye bakabyakira mu mutwe wabo uwo muntu bakabuta bagatangira noneho kubaho bya bintu bagendaga bavuga n'ubundi so icyambere n'ukwirinda ayo magambo yambura abandi b'umuntu ariko nawe akabukwambura kuko iyo wambuye undi b'umuntu nawe urabubura ntabwo ubwambura undi ngo busigarane so aho ngaho niho bihera duhere ku magambo turimo kuvuga icya kabiri kwiga yatubwiye ku bantu b'abanyamahanga baduha amateori atandukanye ariko nawe yavuye ku byo bize byanditswe n'abitwaga ba Arthur de Gobineau muri icyo gihe arimo kuvuga abanyaburayi bose barabyiga bavuga yuko hari bo bari hejuru bivuye muri ya mite ya Hamu bo bakumva ko bari hejuru y'abandi so ibyo bintu kubyiga no kubimenya tugatandukanya iby'umuco wacu uturaga byo gukundana byo kubahana byo kugira ubupfura tukabitandukanya n'ibyo abandi batwigisha bashaka kugira ngo nabo bigaragaze karibeza so ni ingenzi yuko twebwe nk'urubyiruko dutangira kwiga gutekereza byimbitse kugira ngo ducayure dutandukanye iby'umuco utugomba n'ibyubaka u Rwanda n'ibyo abantu ku giti cyabo bagenda bigisha kubera ibyo inuza icyo bashaka kugeraho so ni ingenzi kindi no kugira impuhwe no gushobora kwishyira mu mwanya wundi za ndangagaciro twagendaga tuvuga gutekereza byimbitse kugira impuhwe ako no kumenya yuko ibyo kubaka u Rwanda no kubaka ubumuntu ntabwo byubakwa n'abandi byubakwa nanjye bigatangira gihe byubakamo
nkabiha mugenzi wanjye nawe akabiraga mugenzi we noneho tukubaka ku Rwanda rufite ubwo bumuntu tukubakira tari twebwe twenyine ariko nabazadukomokaho so navuga byinshi ariko kubyo nabwira urubyiruko ayo magambo gutekereza byimbitse noneho kugira uruhare mu kubaka ibyo bintu nibyo bintu by'ingenzi numva urubyiruko rwakwigiraho akoze Mark wera umwana wacitse ku icumu wabonye igihugu kimutwikirije icuraburindi akabona umuntu bwabuze ariko wagasigarazwe n'umubyeyi nk'uko Grace yabiririmbaga kuzayiba umuntu wuzuye ubumuntu uyu munsi uramukomeza ute nawe umuhe inama kugira ngo akomere ku bumuntu n'ubupfura ababyeyi be basize bamuraze nibura natwe igihugu wenda tutabonye icyo gihe ari cyiza ariko tukagira Imana ubuyobozi bwiza bukongera bukatugarura mu murongo wo kukigira cyiza tuzasige ari igihugu kiza turaza abana bacu ya hari ijambo nkunda cyane byitwa ubudaheranwa by'ikinyarwanda wagiye yaragiye kandi nkuko inosaba bivugaga yabaga yabonye ko iki kibi kitazatinda nta kibi gitinda kiraba kikarangira kandi kikagira n'ingaruka impamvu ngarutse ku ijambo ryitwa ubudaheranwa abanyarwanda babonye kibi kibi inyuma y'ikindi kibi nta kintu mbona cyaruta genocide ariko hari ibintu bibiri cyangwa bitatu icya mbere twakomeje kuvuga cy'umuco w'abanyarwanda abanyarwanda ntibigeze bacika intege kera abanyarwanda rwo hambere ntibacitse intege ubutwari bwabo bwarabarangaga buryo Rwanda hari naho rwatsindwaga ariko buri gihe bagashaka izindi ngamba bakongera bakagaruka bakongera bagatsinda hari nibintu bimwe by'urwenya bavuga mu mupira w'amaguru ikipe ya Kabgayi yabaga yatsinzwe bakaririmba bavuga ngo yatsindanwa ubuhanga abandi batagira ariko yatsinzwe ibaze nayo gutsindanwa ubuhanga abandi batagira no kuvuga ngo gutsindwa babaga babyanze rwose uyu munsi ikintu cy'ubumuntu no gukomeza umutima wo gutera imbere no gukomeza gutera intambwe nyuma y'ibi bitwabonye abanyarwanda b'iki gihe cyane cyane bakiri bato bakwiriye kubibonera ku nkotanyi hari Mark yavuze ukuntu bagiye bagumana uwo muco bavanye Rwanda bawigisha abana bato abana barawuzana bumva ku Rwanda ari paradizo ariko kuba twarabonye inkotanyi ngiye ku myaka yange nari mfite nari mukuru n'urugero rukomeye rwo kudacika intege no gutera intambwe no guhora dutsinda inkotanyi zari sinavuga ngo zari nke zari zifite umutima munini cyane n'ubutwari bwinshi zihangara u Rwanda gutera ubuyobozi b'u Rwanda bubi icyo gihe bwicaga abantu kandi zaje zibizi ko zizatsinda nubwo byatinda bite inkotanyi zahagurutse zizi ko zizatsinda ziratsinda ziraza ejo president yahoze abivuga mu ijambo bari bafite uburenganzira bubemerera guhana uwo mwanya abisha abantu bakabica ntibabishe byabaye ikibazo kubishwe bavuga bati kuki tutabica natwe ko batwishe noneho ku bushobozi buhari hari n'abasirikare babaga bafite imiryango yashize ntibisha abantu bagenda baduteza intambwe iyambura ibi bitwabonye igenda iduhindura abantu ubu umuntu bwinshi bugenda buza nubwo kurera ari uguhozaho bareza abantu bakuru bagize nabi barera n'abato bakura kandi nibaza ko ineza y'abantu bake ishobora guhindura inabi y'abantu benshi mu gihugu nk'u Rwanda numva ronge mfite icyizere ko nidukomeza uyu mugambi tuzagera kuri byinshi kandi tuzatera intambwe n'ubumuntu bukongera bukaba indangagaciro yuzuye u Rwanda arakoze cyane ikiganiro umurage turimo no kugana ku musozo wacyo ariko weravuze ku murage w'abadaheranwa bazanywe n'inkotanyi zikanga ko duheranwa n'agahinda zikanga ko duheranwa n'amateka mabi ndetse zigashinga igiti ko genocide itazasubira ukundi turabashimiye abari bakurikiye televiziyo Rwanda turabashimiye abakunzi b'ikiganiro umurage dukomeza kwihanganisha abanyarwanda by'umwihariko abacitse ku icumu muri ino minsi twibuka genocide yakorewe abatutsi dukomeza kubakomeza tubabwira tuti muhobere ubuzima kandi gucika ku icumu ni icyemezo cy'uko mugomba kubaho
turabashimiye rero ababanye natwe mu kiganiro Bea turagushimiye nawe turagushimiye nizeye imana turagushimiye cyane ku busesenguzi bwimbitse murakoze cyane Maka nawe turagushimiye cyane murakoze grace udusoreze mu kizere twumvaho grace yaje kugera nyuma y'ubutumwa bw'umubyeyi ahasigaye mugira impagarike n'ubugingo hari kizere mu gihugu cyacu Hari kizere mu rubyiruko cyo kongera kubaho kandi tukabaho neza ndabona umucyo utamirije u Rwanda mureke guheranwa na gahinda berwa mubyeyi mwiza Rwanda ngo byiyaduhetse Rwanda Rwanda ngobyi yaduhetse Rwanda we Rwanda ngobyi yaduhetse Urwanda rwanyuze mu bigoye byinshi inzira y'ubuzima irubera ndende rurangwa n'amateka mabi Igihugu gicura imiborogo genocide yibasiye ubwoko tutsi itsembi imbaga y'abanyarwanda isiga ingaruka nyinshi impfubya abapfakazi n'incike abasigiye ubumuga budakira ibikomere byo ku mutima Ibyo byose bagenzi ninzira twanyuze twese ariko nzanywe no gutanga ikizere kuko ibyagezweho byiza ni byinshi haba mu buzima mu butabera no mu bukungu bw'igihugu cyacu hari kizere mu gihugu cyacu Hari kizere mu rubyiruko cyo kongera kubaho kandi tukabaho neza ndabona umucyo utamirije u Rwanda mureke guheranwa na gahinda berwa mubyeyi mwiza Rwanda ngo byiyaduhetse Rwanda Rwanda ngo byiyaduhetse Rwanda we Rwanda ngo byiyaduhetse abapfakazi barera impfubyi impfubyi nazo zivomera incike dusindagizanye twese muhore dufatane munda turwanye ikibi kidusubiza inyuma kutishobora ntibikaba intego duhore twibuka bacu tudaheranwa na gahinda hari kizere mu gihugu cyacu hari kizere mu rubyiruko cyo kongera kubaho kandi tukabaho neza ndabona umucyo utamirije u Rwanda mureke guheranwa na gahinda berwa mubyeyi mwiza Rwanda ngo byiyaduhetse Rwanda Rwanda ngo byiyaduhetse Rwanda we Rwanda ngo byiyaduhetse